Bombe iyi nani breaking news hano ni kuri Real Vibe nk'ibisanzwe nge nitwa Eric wacu. Ni gute wazasobanurira abana bawe ko ingabo za Kongo zarwanye n'inyeshyamba za M23 maze inyeshyamba za M23 zigashwiragiza ingabo z'igisirikare cya Kongo? Si ibyo gusa, iyo si inkuru, ahubwo izi ngabo za Kongo zaje kwirukanka zisigira M23 imbunda cyangwa se indege yo mu bwoko bwa Sukhoi. Iyi ndege iyi ni karahabutaka kubera ko uyifite aba yizeye umutekano ukomeye. Si ibyo gusa, basize imyenda uhereye ku myenda yabo yose ya gisirikare, imbunda ntoya n'inini, harimo za BM machine cyangwa se za mbunda ziremereye z'imizinga zirasa mu birometero byinshi cyane, ku buryo urumva ni nk'imbunda ishobora kuba yakifashishwa kuba yarasa wenda za Burera uyirashishije ari igoma. Izi zose barazitaye cyangwa se bazisigiye inyeshyamba z'umutwe wa M23. Ni gute utavuga ko iki gisirikare cya FARDC aricyo gifasha inyeshyamba za M23 mu gihe kigusigiye intwaro nk'izi? Izi ntwaro ni intwaro zikomeye, nta nyeshyamba n'imwe ku isi yigeze itunga ibikoresho nk'ibi usibye inyeshyamba za M23 zazihawemo kado n'igisirikare cya FARDC. Ewana, ni agahinda gakomeye cyane. Nawe ndebera Sukhoi ukirukanka ugahunga usize intwaro cyangwa se iyi mbunda ya Sukhoi cyangwa se iyi ndege ya Sukhoi. Iyi ni indege irasa imisozi, ikarasa n'ibiri munsi y'imisozi byose, ikarimbura igaterera hejuru. Iyi ndege twibukiranya ko ariyo yari yarahangayikishije M23 aho yarwaniraga mu mashyamba ya Kongo cyangwa se za Rucuru. Hano ni kuri Real Vibe nk'ibisanzwe nge nitwa Eric wacu. Bibaye ari ubwa mbere unyumvishe, ubutaha kugira ngo uzongere unyumve nuko wakora subscribe hano kuri Real Vibe. Ciao ciao, ndabakunda cyane.